Bahaye ikaze kuri mikro za Hot 250 TV yacu yizewe nizere ko mumeze neza nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza aho muri hose amajyepfo amajyaruguru uburasirazuba n'uburengerazuba umujyi wa Kigali ndavuga n'abari rwotamasimbi abanyarwanda bari mu mahanga ndetse n'abanyamahanga basha kumva ururimi rw'ikinyarwanda by'umwihariko abarundi abakongomani abagandi abanyakenya n'abatanzania ndetse n'abari mu bihugu byo hanze babasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda by'umwihariko abakurikira Hot 250 TV mukomeze kugira ihe byiza mbahaye ikaze rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi aho tugiye kurebera hamwe ubyiza ingaruka za soya ndetse n'uburyo twategura soya ikatugirira umumaro ku buzima turarebera hamwe abatemerewe gukoresha soya ndetse n'ibindi bibi twakura muri soya n'ibyiza bya soya muri rusange ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi nizere ko wakoze subscribe nimba utarabikora nizere ko kandi ugiye kubikora kugira ngo ugikomeza gukurikirana ibiganiro tukugezaho umunsi ku munsi nizere kandi ko unibuka no gusharinga ukabigeza ibi biganiro ku nshuti abavandimwe nabo bakeneye impuguro n'ibiganiro nk'ibi ngibi kugira ngo nabo bashe kugira ubuzima bwiza mbahaye ikaze yemwewe ndaho turatsinze 250 nukuri ndabemeye soya nicyo kinyamusogwe cyonyine gikorwamo ikinyobwa ku rubuga www.handlect.fra bavuga ko nubwo imvugo imenyera ari amata ya soya ubundi ngo sibyo kuko si amata ahubwo ni umutobe ukamurwa muri soya gusa kubera ibara ry'uwo mutobe ndetse n'imikoreshereze yawo ijya kwitwara nk'amata bituma witwa amata ya soya iyo bagiye gukamura aya mata ya soya babanza kuzishyushya nyuma bakazisya ubwo buryo bwo gutunganya amata ya soya bituma itakaza bimwe mu biyigize by'umwimerere nk'amwe mu mavuta yayo ndetse n'ibyitwa fibre ubundi biba biba muri soya ntiwabisanga muri uwo mutobe ukamurwa muri soya Ibi bisigazwa bya soya akenshi iyo byamaze gukurwamo uwo mutobe bikorwamo ibiryo byiza by'amatungo iyo bamaze gusya soya bongeramo amazi aringaniye kugira ngo babone icyo kinyobwa kijya kumera nk'amata gifite za proteine zihagije ubutare buboneka muri soya buba bufunguwe n'amazi ariko kandi igice kimwe cyabwo kiba cyatakaje umwimerere wacyo mu gihe soya inyuzwa ku muriro mbere yo kuyisya Aya mata ya soya agira akamaro ku buzima bw'umuntu kurusha andi nyamanswa yose kuko amata y'inyamanswa aburamo ibyitwa methionine na cysteine kandi bikenerwa n'umubiri w'umuntu gusa amata ya soya nayo yigiramo calcium nkeya ugereranyije n'inka cyangwa ayihene amata ya soya nta sukari agira icyo twita lactose yigiramo kandi na za proteine zo mu mata ya soya zitandukanye cyane n'iziba mu mata y'inka niyo mpamvu amata ya soya ashobora kunyobwa n'abantu bafite imibiri itihanganira amata y'inka aya mata ya soya yakorwamo kandi yawurute nk'uko bazikora no mu mata y'inka kuri urwo rubuga bavuga ko abantu bose bagira ikibazo ku mata y'inyamanswa bakwikoreshereza aya soya gusa bagahitamo ayongewemo calcium cyane cyane iyo ari ayagenewe abana bagikura ndetse n'abantu bakuze bafite ibyago byo kuba barwara indwara z'amagufa Nanone kandi ku rubuga rwa www.cosmoportan.fr bavuga ko nubwo amata ya soya ari meza cyane ku bantu bafite imibiri itihanganira amata y'inyamanswa ariko nayo agomba kunyobwa mu rugero ruringaniye mu buzima busanzwe umuntu akenera ibyo kurya byinshi kandi ibifite akamaro ku buryo butandukanye uyu mwanya tugiye kuvuga ku binyamisogwe by'umwihariko soya n'ikinyamisogwe gitangaje gifite intungamubiri zitandukanye dore ko bamwe badatinya no kucyita inyama soya ni imvano nziza y'ibyo umubiri ukura mu nyama nicyo gituma benshi bayigereranya n'inyama ni mu gihe kuko uretse vitamini B12 iboneka mu bikomoka ku matungo ibindi byose wakora mu nyama wabisanga no muri soya ndetse by'umwihariko yibitseho proteine zikubye gatatu iziba mu nyama amata ya soya agira ibyiza byinshi bitandukanye harimo no kuba ari meza ku buzima bw'umutima w'umuntu kuba amata ya soya atigiramo ibintu bibyibushya ahubwo akaba akungahaye ku byitwa fibre bituma umuntu yumva yijuse neza ntabyibushye bikabije agahora ku murongo kandi birazwi ko ibiro byinshi biri mu bishyira mu buzima bw'umuntu mu kaga
Izo fibre ziba mu mata ya soya zituma igogora ry'iby'umuntu yariye rigenda neza, bityo ntabashobora kugira ikibazo cy'impatwe. Amata ya soya kandi yigiramo ibyitwa omega 3, ikindi kandi afasha mu kurwanya ibinure bibi mu mubiri, ndetse kuko ibyo binure ari byo bigenda bikaziba imitsi. Kuri urwo rubuga kandi bagira abantu inama yo kugira ngo umuntu abone ibyiza byose bizanwa no kunywa amata ya soya, bisaba ko ayanywa abijyanana no gukora siporo no kurya indyo nziza itangiza ubuzima. Amata ya soya arinda uyanywa gusaza vuba bitewe n'uko yigiramo ibyitwa flavonoide na antioxidants bituma umuntu adasaza vuba. Izo antioxidants ziboneka mu mata ya soya zifasha umuntu kugira ubudahangarwa bw'umubiri bukora neza, akaba adashobora kurwara indwara zitandukanye, ndetse n'uruhu rwe rukagira ubuzima bwiza. Urugero rw'indwara umuntu yakwirinda mu gihe anywa amata ya soya harimo na kanseri y'ibere. Ubushakashatsi bwakorewe muri Carolina y'Amajyaruguru muri Amerika bwagaragaje ko gukunda kurya ibintu birimo flavonoide nka soya byarinda ibyago byo kurwara indwara ya kanseri y'ibere ku bagore bacuze. Aya mata ya soya agabanya ibyago byo kurwara indwara z'amagufa n'iz'imitsi zikunda kwibasira abagore bageze mu kigero cyo gucura. Nubwo amata ya soya afite ibyiza bitandukanye, ariko hari n'ibibi byayo. Amata ya soya nk'uko tugenda tubibona yigiramo ibyitwa phytoestrogene, bishobora guteza imyivumbagatanyo y'imisemburo imwe n'imwe, bikaba byateza umwana kugera mu gihe cyo kubyara hakiri kare. Mu rwego rwo kwirinda rero, si byiza guha amata ya soya umwana uri munsi y'imyaka 5, si na byiza kuyaha umugore utwite cyangwa yonsa cyangwa se urwaye kanseri y'ibere. Ku bandi bantu bose yaba abagabo cyangwa abagore, amata ya soya yaremewe ariko akanyobwa mu rugero. Burya rero soya zikungahaye ku ntungamubiri za proteine ku kigero kinini, ndetse zinabonekamo izindi ntungamubiri nyinshi z'ingenzi ku mubiri wa muntu zirimo yama vitamine, imyunyungugu ndetse n'ibyitwa fibre. Kubera intungamubiri za proteine nyinshi dusanga muri soya bituma zigira uruhare runini mu gukora neza kw'imikaya, mu gusana imikaya yangiritse nko mu gihe wakomeretse, ndetse soya ishobora kuba isoko y'imbaraga mu mubiri. Mu ntungamubiri dusanga muri soya dusangamo ibitera imbaraga, ibinure byiza, imyunyungugu wa sodiyamu, umunyungugu wa potasiyamu, ibyitwa fibre, vitamine C, ubutare bwa fere, vitamine B6, umunyungugu wa magnesiyamu, umunyungugu wa kalisiyamu, vitamine D, proteine ku bwinshi n'umunyungugu wa manganese. Ariko kandi tunasangamo umunyungugu wa cuivre, umunyungugu wa zinc, vitamini K ndetse n'izindi. Mu kamaro ka soya ku mubiri wa muntu dusangamo kuba ishobora kugabanya ibyago byo kwibasirwa na kanseri. Mu nyigo zitandukanye zakozwe kuri soya zagaragaje ko kurya soya bigabanya ibyago byo kwibasirwa na kanseri y'amabere ku bagore, ndetse bikanagabanya ibyago byo gufatwa na kanseri ya prostate ku bagabo. Ibi bigaterwa n'ibinyabutabire isoflavone na lunacine dusanga muri soya, kandi bikaba byifitemo ubushobozi bwo kurinda umubiri izi kanseri. Icya kabiri ni uko ifasha umubiri guhangana n'ingaruka za menopause. Menopause ni igihe gikomeye ku bagore, aho kizana impinduka ku mubiri wabo. Ibi bigaterwa n'uko imisemburo iba igenda iba mike bitewe n'ubusaza, ndetse bikanatakaza ubushobozi bwo kuba basama. Mu gihe cya menopause umugore yumva ashyuhiranye cyane, akabira ibyuya. Ibi bigaterwa n'igabanyuka ry'umusemburo wa estrogen. Mu nyigo yakozwe yagaragaje ko ikinyabutabire cya isoflavone dusanga muri soya gifasha umubiri guhangana n'ingaruka ziterwa no kwinjira muri ibi bihe bya menopause. Icya gatatu ni ugukomeza amagufa. Muri soya dusangamo imyunyungugu nka calcium, fosifore, kandi iyi myunyungugu ifasha umubiri gukomeza amagufa no kugabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara ya osteoporosis iterwa no kumungwa kw'amagufa, bityo akaba yavunika ku buryo bworoshye. Icya kane ni ukugabanya ibiro. Muri soya dusangamo ibyitwa fibre, ari nabyo bigira uruhare runini mu kugabanya ibiro by'umurengera ku bantu bafite umubyibuho ukabije. Ikindi ni ugutera imikorere myiza y'umutima.
Muri soya dusangamo ibinure byiza ndetse n'ibinure bibi byo mu bwoko bwa cholesterol mbi tuyisangamo. Ibi bigatuma rero iba nziza mu mikorere y'umutima ndetse ikanarinda ko imitsi itwara amaraso yazibanywa n'ibinure. Akandi kamaro ka soya karimo kugabanya umuvuduko w'amaraso ukabije, kurinda imitsi itwara amaraso kuba yazibanywa n'ibinure, gutera imikorere myiza y'ubwonko. Ndetse reka turebe zimwe mu ngaruka mbi zo kurya soya. Burya si byiza kurya soya n'ibiyikomokaho ku kigero gikabije, kuko ishobora kugutera ibibazo nka kugabanya imikorere y'imvubura za thyroid. Ubushakashatsi hano bwakozwe mu gihugu cy'Ubuyapani bwagaragaje ko kurya soya buri munsi buri gihe cy'amezi atatu bishobora gutera imikorere mibi y'imvubura ya thyroid. Hari ukubyimba mu nda no kuba yagutera imisuzi. Burya kurya soya bishobora gutuma umwuka wuzurana mu nda, bityo bikagutera gusuragura kenshi cyangwa ukabyimba mu nda. Hari allergie, hari abantu bashobora kugira allergie kuri soya n'ibiyakomokaho, cyane cyane ku bana. Ibimenyetso bigaragara ku muntu wagize allergie kuri soya, umuntu wagize ikibazo kuri soya agaragazwa na bimwe mu bimenyetso bikurikira. Hari ukwishimagura, kumva hari utuntu tumujombajomba mu kanwa no ku minwa, kumagara ku ruhu rugakushuka, hari ukugira iseseme, guhitwa, guhumeka nabi, kugira isereri ndetse ukaba ushobora no gutakaza ubwenge. Tugera ku musozo rero, muri rusange soya ni nziza cyane, ikungahaye ku ntungamubiri nkenerwa ku mubiri wa muntu, aho zinafite akamaro gakomeye ku mubiri wa muntu. Ku bana ni byiza kuyibaha wigengesera, kuko nibo bakunze kugira ibibazo bya allergie ku kigero kinini ugereranyije n'abandi. Abahanga mu by'imirire bavuga ko uretse vitamine B12 iboneka mu matungo, ngo ibindi byose wakora mu nyama wanabisanga muri soya, kuko ngo yibitsemo proteine zikubye gatatu isanzwe ziba mu nyama. Bavuga kandi ko muri soya habamo proteine fibre ibitanga ingufu n'amasukari atari menshi, ngo kuko n'abarwayi ba diabete kurya soya ntacyo bibakanga. Muri vitamine ziboneka muri soya harimo B1, B2, B6, B9, vitamine D ndetse na vitamine K, byose bikaba biha soya ingufu zo kurwanya indwara zitandukanye mu mubiri w'umuntu nko ku magufwa n'ahandi. Kiri mu musozo, soya kandi ngo izwiho gufasha umubiri mu miterere yawo ndetse wose, ikawuha ingufu bigatuma n'umuntu agira umuvuduko mu bikorwa bye bya buri munsi. Vitamine C iri muri soya ngo ifasha umubiri gusohora imyanda no kugabanya igipimo cya cholesterol mbi mu mubiri. Dusoza kandi soya ngo ifasha mu igogora ry'ibyo umuntu yaba yariye, ikanakomeza amagufa bitewe na kalisiyamu ibonekamo. Ku barwayi ba diabete ngo ni byiza ko barya soya ikaranze cyangwa se ibitonore byayo. Undi mumaro wa soya, abahanga mu by'ubuzima bagaragaza ko ngo ari uko ishobora kongerera ibiro uwayiriye mu gihe yayiriye nka tofu. Soya kandi ifite ubushobozi bwo kurinda abana kuvukana ubumuga mu gihe umubyeyi yayigiriye, bitewe na vitamini B9 yiganje muri yo. Soya ifite ubushobozi bwo gutuma amaraso atembera neza mu mubiri, bigatuma umuntu atarwara zimwe mu ndwara zifata umutima. Ku bagabo ngo si byiza kurya soya ku kigero cyo hejuru bitewe na estrogen irimo, ngo kuko ishobora gutuma umugabo agira intanga nke bigatuma adashobora no kubyara. Mwakoze, mukomeze kugira ibihe byiza, mukomeze kugubwa neza. Iyi yari Hot 250 TV yacu yizewe. Nizere ko wakoze subscribe, nimba utarabikora ugiye kubikora. Nizere kandi ko ukomeza no gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere no ku bandi. Mukomeze kugira ibihe byiza, nari buri shimwe, ndabakunda cyane. Yemwe we, genda aho turatsinze, 250 nukuri ndabemeye.